Aha ikibazo kiragira uti: urumva icyo kintu gifitwe n'abakobwa gusa. Urumva, wumva ikibazo neza kandi ugomba kugisubiza. Gifitwe n'abakobwa gusa, urumva? Kandi icyo kintu abahungu baba bagishaka. Urumva, muri letter ya English gitangizwa na V. Ni igiki? Bishyisubiramo numve, ntabwo numvise neza. Icyo kintu gifitwe n'abakobwa, abahungu hafi ya bose baba bagishaka. Gitangizwa na letter V. Ni igiki? Ndakeka Why are you running? Why are you running? We Bogari, hari Bogari muri ya gahunda yo gushimisha umujyi, aho this arasa nka fashion, asa nka fashion w'umusitari. Mwerekane we, mwerekane. Baby ga, amakuru, amakuru, amakuru? Amakuru ni meza. Meza gusa? Mm. Uri mwiza se? Nabirenze nyine. Ntabwo birenze kuba uri mwiza. Witwa ndese? Ah, ni Fabiola. Fabiola. Fabiola ubundi bisobanuye iki bwo? Sha, nanjye simbizi pe, nuko mbyumva, ariko cyane nari mbizi. Ese urakura ukibagirwa izina ryawe? Bitewe n'imyaka iciyemo nyine, ntabwo mbyibuka. Ese iyo wirebye ko barimo kukwerekana, wiha amanota angahe ku 100 ku bwiza? Wiha 50 cyangwa wiha nkangahe? Ntumbwire ngo ntabwo ubizi. Wiha amanota angahe kuba uri mwiza nyine tu? Biterwa n'ababimbwiye, ariko se njye ntabyo mbona. Ntabyo ubona? Mm. Aya nyine, shaka uko wiha amanota, shaka niba ari na 20 cyangwa 10 nabyo ubivuge, ariko ni nangahe wiha ku 100? Ni nk'10 wenda. 10%? Mm. Bikunsebya se, basi 80. Simbizi wowe ko ubibona nyine tu. Ariko wowe wiha 10? Mm. Aha ugomba kubona 80, cyangwa waba uzi ubikubwira ko mfite nka 80. Ya, kubera ko ari wowe ubimbwiye bwa mbere, ubwo nyine ni uko. Nuko ni njye wa mbere ubikubwiye? Mm. Ah, wowe? Wapi nyine, niwe wa mbere tu. Mbese Fabiola, ufite iyihe mpano buriya? Buriya tuduhuye kandi ufite iyihe mpano mu buzima bwawe busanzwe? Ndebye kubyina, ariko nubwo atari cyane, ariko mbona ari byo. Ubona uzi kubyina? Mm. Kubyina se buriya, uranshakira video umwe urimo kubyina, ubyerekane uko kubyina kwawe. Nakabikoze, ariko nyine Cyangwa nze kugufotora ubikore, shaka ahantu ubikore. Kereka nyine ndi kumwe n'undi. Ah, nzakureba ntari. Noneho ngiye kukubaza akabazo gatonya gasaba icyo bita IQ. Uzi icyo ari cyo IQ? IQ bisobanuye nyine intelligence question, ibibazo bisaba ubwenge. Uri tayari? Nta kibazo. Yego. Aha ikibazo kiragira uti: urumva, icyo kintu gifitwe n'abakobwa gusa. Urumva, wumva ikibazo neza kandi ugomba kugisubiza. Gifitwe n'abakobwa gusa, urumva? Kandi icyo kintu abahungu baba bagishaka. Urumva, muri letter ya English gitangizwa na V. Ni igiki? Wishyisubiramo numve, ntabwo numvise neza. Icyo kintu gifitwe n'abakobwa, abahungu hafi ya bose baba bagishaka. Gitangizwa na letter V. Ni igiki? Ndakeka Why are you running? Why are you running?